Iyi nzu hano ukuntu iteye, uyu murya, iki ni icyumba se? Ese izi kabutura ziri mu nzu itarengerwa? Ese izi kabutura ko ziriho ibitaka, hariya hariho intebe, ni intebe y'itafari. Kiryamiye hano. Mbega amabyi we! Oya, uretse gato utonde. Uyu ni umuryango, hano banjye, uyu ni umuryango. Noneho ninjira mu cyumba ndahita nsohokera muri uriya. What? Icyumba gifite umuryango? Bibaho se? Reka tugumye twereke abantu. Aha niyo nyaringi yiyuhagiriraga. Yesu! Noneho reba ahantu usohokeye. Noneho hariya ni hanze. Ishyano ryawe. Tuba tuburiye mwa, tuba tuburiye. Witonde gatoya, witonde murebe. Do, ndebera we. Mbana nyiri hanze. Ngiye nkareba hanze. Urugiye nkareba hanze wose umwuka byawe. Iki ni icyumba, uretse gato, si icyumba ninjiyemo ara. Do, hano ruguru hari ikindi cyumba. Wiki? Ubona ari gitoya. Ikubona ari gato. Izi ni koridori ijya hese, harimo n'idirishya hejuru mwa. Yesu we! Inzu minini nyabingi ahari. Mwitonde dukurikire turebe. Tayi katubasuka tubereka. Kiriya ni icyumba gitunuka hanze. Tugeze mu byatsi se kandi? Uretse gato, ese bino byumba ni bwoko ki? Iki cyaha cyongera muri iki, nawe cyongere muri iki. Yesu! Tayi, izi ni mbonye hano, dore ibintu mbonye, toka satani! Yesu! Iki ni icyumba. Ibi ni ibiki? Ibindi bakoresha bacurugura. Yesu we! Mwana we! Yesu we! Jana hano none iri gufotora neza iyanjye nayo mwana. Mwana we! None biteye ubwoba, ririmo riratumuka. Witonde, hano hantu ishishi uko zahezemo mwana, ishishi zahezemo. Imiryango izanye. Intozi zafatiwemo, natwe turahafatirwa. Mbega ikintu we, mbega ikintu we! Toka satani mu izina rya Yesu! Urubuntu. Iki ni igiki? Yewe we! Yewe! Mbega we! Ibi ni ibiki? Ibiki wakabyara ko mbona ari ibiheri gusa? Reba ibibyimba. Kubona nujye nkareba hanze se kandi? Kahitaye, reka mbanze mubwire ukuntu iyi nzu irimo ibintu bidasanzwe. Ntundeberemo. None ko turimo Turapfuye. Ndasohotse, ndasohotse mana, turasohokeranye. Umuryango wawe uri? Yesu! Kubona ibyumba byose bikinze, twaciye tayi. Subira inyuma cyane, subira inyuma, subira inyuma. Umuryango nawubonye, usohora, usohora, usohora. By the way, Yesu we, hose ko wakinze. Nguyu hano ruguru wacana, nguyu hano ruguru. Hano warakinze burundu. Hano turanyura he? Emaye ko tushakiye, turacyaragiye, turaciye. Inzu yose ko ifunze? Yampaye. Inzu yose ko ifunze? Twinjiriye he? Hmm? Twinjiriye. Kuki hakubura harandi kubona sisura umuryango ha? Tugende turi. Twagiye, tugende gakeya, tugende gake. Nibyo ndabivuga. Utangiye kumwigira. Avi, avi! Ibyo ni ibikira. Witonde tayi, ntabwo harafunze. Ajya yampaye. Ari amadirishya ni maremare, ntabwo wayasimbuka. Simbutse wahita uvunika. Mana we! Tayi, tubuze aho dusohokera nyabo. Story igiye kuzura. Yesu we! Ariko aya mazura, aya majwi kumvira hariya mu cyumba. Yampaye. Yewe kamana yanjye, birakarabaye, karabaye, karabaye! Yampaye. Karabaye, karabaye! Yewe kamana! Kuno bitangiye kutwigana mu majwi, iki bigenze ute? Ayiwe zatawe, ntugiye no gushyiramo utumanyeri, nta tumanyeri turimo hano ba. Mva, urabizi mwana we. Hano we, ku nshuro ya nyuma, umuryango ndawubonye, umuryango ndawubonye, dusohoke twirukanke. Sha.